Abagore nta mugabo uzuza mu bagabo, baza bagira ahabo nabo bahurira, bakagira ibyabo biganiro by'abagore, ariko agatorero k'abagabo ni ak'abagabo, nta mugore wo twivangamo, ntitwonamwemerera, aba yatwinjiriye. Iyo yananiranaga akiri umusore, oya, ko turavuga umuntu utarashaka, ntiyacibwaga, hacibwaga umugabo ufite urugo, ufite umuryango. Yaba ari umuhungu wananiranye, ngahamagara bene wacu iyo bari hirya no hino, bakaza bakamurambika, bagakubita, bakamukubita, bakamunoza, bakamukubitira mu rubunga, bakarukinga, abagore bakaza bavuza induru, akarira akavuza induru, akaka imbabazi, yangese akayicikaho. Twarababaye. Ubundi twumva bavuga ngo muri mu gushakwa n'abanyamoko. Ibyo bintu byaradutangaje. Muraho neza abantu bo kuri Imuhira, turabaramukije cyane ngo mukomeze mubwubwe neza. Turi hano twongeye twaje twabwiye ko tuzaba tuja kure y'umuco wacu, niba abadamu bo kuri Imuhira baza bavuga umuco w'ikinyamurenge, bibutsanya, bazana abatumirwa babizi. Turabaramukije abantu batarakora subscribe muyikore, abantu batazategera ibiganiro mutegera ibiganiro. Noneho uyu munsi nizere ko muri butegere nta bintu byo kubanza kuzuyaza. Umuntu utarakora subscribe ayikore kugira ngo bene bino biganiro byiza bizoza bikomeza bimuzeho. Twaje twabazaniye abatumirwa batasanzwe. Yemwe aba batumirwa ntibasanzwe. Twabazaniye abasaza b'iwacu, basokuru, bafite indangagaciro zose za kinyamurenge, batigeze basita ngo nubwo banahunze. Tubahaye ikaze basaza, ngo mwegere kuri ino channel yacu ivuga umuco wa kinyamurenge, yibutsa abantu bawutaye ngo bongere bawugarure. Tugiye gutangira batwibwira, baramutsa abantu baho bavuye. Umuntu azaza yivuga namara avuga ati mu karere k'iwacu ndamukije abantu batandukaniye hirya no hino ndabaramukije. Reka mugenzi wanje we nkabibegerezaho nawe bukeya, nitumara twamaduhera ku murongo wa mbere tuze gutya bose batwibwira. Timuje kure y'ibi biganiro, ni ibiganiro byubaka, ni ibiganiro bizodusubiza, tuzosubira iwacu dufite ibintu byinshi tutibagiwe. Murakoze cyane, ndabona no bihera twishimye, turaroha, turarengesha. Yemwe turabaramukije abantu bacu baza bakurikirana Imuhira International, mwegere nimuzana agatebe uhuze nahuguke, gatereke ku ruhande, gatereke ku ruhande, numaruze tuganire. Tugiye kwiga, ufata agakaye kawe hari akaburiyo, uzana umwana wawe umwonse kugira ngo ataguma kugusumbuha. Nurangiza wumve bino biganiro. Dufite ababyeyi bacu twababwiye ko tuzana abantu bazi ibintu byinshi mu muco, none twabonye abasaza bacu baratangira bivuga kinyamurenge. Uyu muco wacu no kwivuga nico cyarangaga umunyamurenge nyawe. None tugiye gutangira kuri ya sokuru hariya, aratangira yivuga kinyamurenge, avuga yaratuye, nuko bose babigenza. Yego. Murakoze. Jewe nitwa Bizimana Simoni, ndi umufizi wo mu nzu y'Abagiranga. Nari mbere y'intambara nari ntuye ahantu hitwa ngo ni mu Kidasi, iruhande rw'Irukombe, ni hagati yo mu Mibunda no mu Minembwe. Intambara zibaye twahungiye mu Minembwe, kuri Gitavi niho turi. Abantu b'iwanyu nesuhuje abantu b'iwacu bose bo mu Kidasi, aho batataniye hose mu mpande zitandukanye, ndabasuhuje cyane kandi banihangana. Ngira amahoro, mwihangane. Yego. Ni iminsi mikeya tuzotaha iwacu. Yego yego. Turabashimiye muri uyu mugoroba wa none kuba muje kutuganiriza. Yego. Turabashimiye. Manure gutya soko. Gutya. Gutya. Turabashimiye, uyu ni wo muco wacu. Uko niko twabigenzaga nubwo turi mu mahanga. Yego. Ariko kuba mwibutse kuza kubaza iki kibazo twabyishimiye rwose. Yego yego. Njyewe ngiye kubibwira. Ndi inkubisi ya Rugira inkubito, ndi umuyumbu usa na Murembera, ndi umunyakarama rwa Mutwe, ndi umukomoka wa Mporwiki. Izina ryanje nitwa Garasiyani Munyakarana, ndi umunyakarama. Nari ntuye mu Mibunda ahantu hitwa i Gasiro, niho haruguru ya Mibunda haja kwinjira mu Rugabano uja mu Minembwe, naho niho nari ntuye. Rero aho twahungiye ni mu Minembwe ahantu hitwa kuba Abanyarusuku, niho umuryango wanjye umwe uri. N'ubu mperukayo nari nagiye kubaramutsa ndagaruka, nari maze amezi 7 nongera kugaruka hano, ariko naho ngaho umuryango wanjye uri. Abo nshuhuje shefu Muhire wo mu Turambo. N'ubu ni hari ari mu Minembwe, ari mu Bidego. Iyo ndamukanyo izamugereho. Nshuhuje umushefu wacu witwa Ishuwa Basanda, n'ubu niwe wabazwaga iriya nkambi yo mu Mukenge. Ndamushuhuje, iyo ndamukanyo igenda imugereho. Nuko ndabibwiye. Urakoze cyane. Ariko ko barivuga neza yemwe. Muze tukuremo agasapu soko. Icyo ushaka n'umurara. Murakoze mw'abakobwa mwe, muri abana beza cyane. Turabashimiye n'umugora none kutuzanira ikiganiro nk'iki ngiki. Mwaje neza, mwavuze neza. Nitwa Ndagiro Elisha Semariza. Iwacu mbere hose hari Irukombe kuri Nyabibuye, turaterwa duhungira mu Minembwe ku Imishashu. Ubu niho dutuye. Niho dutuye, niho turi. Ndazindutse ndindo mu ruzinduko. Twahungiye no muri Kenya wowe warazindutse? Oya. Mukecuru asigaye iri. Turi kumwe hano. Turazindutse. Tuzindukiye no muri Kenya, ariko tuzotaha. Twomara iminsi, ariko gutaha no gutaha. Cyane cyane. Kabandamukije abiwacu kwimishasho. Kabandamukije umuvandimwe Tito Sekaganda. Kabandamukije Revera wacu Yakobo. Kabandamukije na shefu Muhire. Yego. Ndamukanyo yanje ninkiyo ngiyo. Ubundi nkaba umunyabyinshi, umugigi wo mu nzu y'abahisi. Nkaba mbaramukije, murakoze. Murakoze cyane. Yemwe ariko ko barivuga neza. Abantu batakimenya kwivuga mwama mukopa ubu nyine nibaza bakwira ngo ivuga wivuge nguko abasaza babivuga. Ngawe soko rundi. Mugeze neza. Kubw'ibiganiro byiza dushatse natwe kubibwira muri ibi biganiro tubone gukurikiza ibindi. Yego. Jewe iwanje hari mu Minembwe mu Biziba, igasorogoshi niho hari iwanje. Nkaba umwongera wo mu nzu yo kwa Kijenga. Data yitwaga Gapita, amazina yanje nkitwa Jerome Rumanira. Nje naje mbere ibita bitaraba, nari narabunze mbere y'igihe, none ubu ngubu turatuye turino. Ariko nanone amawazo ni iwacu n'ugutaha, nubwo twaroye ino ni mu mahanga si iwacu, ariko iwacu ni mu Minembwe niyo gakondo yacu. N'ubu ni amawazari. Kandi nico dusenge Imana ngo tuzotahe dusubira iwacu. Kandi ko turabona biri hafi. Gutaha turakumbuye, ni nka kurya kw'inka zasuhuraga zikabarira gutaha. Natwe niko tumeze. Nkaba nsuhuje abiwacu mu Biziba ni Gasorogoshi, suhuje shefu wanje Rwidegemsha Ruvugwa, ndamusuhuje cyane. Bose n'umudamu nubwo ibibazo byabaye, ariko mukomere bizarangira. Bizarangira tuzongera kandi duture dutekane. Yego. Nsuhuje inshuti abavandimwe bose twari duturanye muri kariya karere, mwihangane ntamvura idahita. Tuzongera duture dutekane, ibyo turabifite. Kandi turabyiringiye, hasigaye tugira amahoro. Murakoze cyane ko barivuga neza. Sokuru ngo yibagiye kuramutsa umushefu umwe, reka muramutse tubone kugendera tubone kuja mu kiganiro cyacu. Nuko nuko. Nta kibazo ushaka kwikozemo intoki, nta kibazo. Nuko nuko. Nibagiwe gatoya, ndamukije shefu Kabundege nshuti magara, ndamukumbuye, ndakuramukije aho uri, ndi no muri Kenya, ngize amezi 8 ari kwiherezo gutaha no gutaha, muntegereze ndi inyuma. Murakoze. Murakoze cyane, mugume mubategereze tugiye kwinjira mu kiganiro kandi salami bagereho aba bashefu bose baramukije. Ngari kwibuka abandi urabavuga ata kibazo. Uruzura urukumbuzi. Ngo twazuye urukumbuzi. Nuko izi jimbo zatwije. Murakoze cyane. Ikibazo cya mbere kiragira giti: noneho turaje twaje twasanze basokuru hano ku gatorero, byatunejeje yeme, twareza aya masapu yonyine n'inkondi twama twumva turakumbuye. Nico gituma mwamubona abantu baba kubega kubera urukumbuzi. Turaje tubasanze ku gatorero. Ese agatorero so kwa gatorero niki? Ibiza bivugwa ku gatorero niki kibazo gifite A na B? Kandi iwacu nako habaga agatorero hagati yo mu muhana gutyo. Yo mu muhana. Bakama bakajyamaho. Abagore twarushe twagiye. Nuko ese soko kano gatorero niki gasobanuye iki mu muco wacu? Niki kivugirwa hano ku gatorero? Ndagushimiye wa mwana w'umukobwa we, ubajije ikibazo cyiza cyane. Ijambo agatorero ni ijambo ryiza kandi rinini. Kuba nicaye hano n'inkoni negetse hano, inkoni nayiciye muri Ruhembo ubu nari nagiye mu Minembwe. Ni inkoni yitwa urumuri, narayizanye abasaza bose bari mu kuyireba bakayitegereza, bakaba bayimenya, bagakumbura iwacu. Iki ni igiti cy'iwacu, narayiciye ndagiye hajya muri Ruhemba ndayizana, nayeretse abagabo bose hano. Rero iki kibazo mubajije cyitwa agatorero, agatorero kabagamo ihano ryose. Abagabo iyo bicaraga ku gatorero, umwana w'ubwenge yazagaza akababunda iruhande agategera, bashaka kumwirukana abandi bakavuga ngo uwo mwana ni mumureke, akahakura amagambo menshi y'ihano. Agatorero baganiraga amagambo yose y'uburyo bwo kubaka urugo, y'uburyo bwo gutunga inka, y'uburyo bwo kubakira abagore, gushingira mbese abana babo, n'uburyo bwo gushingira. Ufite ingorane zose zagoranye mu rugo rwiwe, hajya bicaye ku gatorero bakaganirira abagabo, bakamuhanura bakamutunganyiriza. Rero ku gatorero habaga amahano menshi cyane, kandi niho n'umuco wa Kinyamurenge naho niho bazaga bawukura. Ngaho ntihagira undi nakira. Agatorero ntabwo katangiye vuba. Agatorero katangijwe kera, ni umuco w'Abanyamurenge. Basogokuru twasanze bakagira, ba data barakagize, natwe turagafite. Agatorero niho abagabo bagaza bahurira, bakabwirana amakuru, kuko baba bavuye ahantu hatandukanye. Umwe akamenya amakuru yo y'ahantu hamwe, undi akamenya y'ahandi, mwese mwahurira hamwe mukayabwirana, mwese mukaba murayamenya. Muzi kuko kera nta tumanaho ryabagaho, ariko amakuru abagabo bagaza bayamenya bose ari uko bagiye ku gatorero. Kuko umugabo utarageraga ku gatorero ntiyagaza amenya ibihaye bivugwa ku isi, ntiyamenyaga ibiri mu muhana, ntiyamenyaga ibiri hirya no hino n'amakuru yose atambuka mu gihugu, kuko amakuru ntago yatigeze kubaho. Agatorero niyo ryahuriro ry'abagabo bagaza babwirana amakuru yo hirya no hino. N'ikibazo gishaka gukorwa mu muhana, hakabaho umushefu abasanga ku gatorero, akavuga ngo hariya niho abagabo baza bahurira, reka naje ngende mbasange, ariho mbabwirira amakuru y'ibyo tuzakora. Nimba ari igitoro kiba cavuzwe ibwami, akahabasanga akababwira ngo badusabye igitoro kingana gitya, none gana aha niho mbaboneye, ico gitoro mugende mukizana. Ibyo byose byavugirwaga ku gatorero. Agatorero kari ak'abagabo, Abagabo bahaye bakuru bari nk'uku kwacu, nta basore bakageragaho, haba abasore benshi bagaza bagenda umwe umwe, ariko kari ak'abagabo bakuru, ntikageragaho abagore, kari ak'abagabo. Abagore nabo bagaza bagira habo bahurira b'abakecuru, bakicara habo nabo bakavuga yabo, kuko abantu uko bateye, umwana azasanga uwundi mwana akamenya aho inzu y'undi mwana bangana iba, akahamusanga. Abagabo nabo bagaza bateranira ku gatorero, kuko banganya ibitekerezo bakabihuriza hamwe, bakabwirana amakuru yose n'ibyo biga bakabyigira hamwe, kubera kuko bicaye hamwe. Ngira ngo ni nkuko. Kureka avuge ku gatorero nawe. Murakoze n'abana n'abakobwa mwe, twabishimiye kandi twabakunze. Ijambo agatorero ni irya kera, twarisanzeho guhera kuri ba sokuru na ba data, kaje kumarwa n'izi ntambara zabaye, niko twoshobora kuvuga. Ariko agatorero kabagaho ihano, umuntu yaba afite ikibazo akagitura abandi bagabo bakamutunganyiriza, ari umuntu warenganye bakamurenganura, ari umupfakazi warenganye bakamurenganura, batura umupfakazi ararengana nawe bakamugeraho bakamurenganura. Umwana yaba ahari bamwe akatuye umwana nagende, abandi atoyaye, umwana uzagira ubwenge nahaza atora ijambo kumva y'abagabo bakuru bavuga, aho naho wa mwana akazamenyeraho ijambo. Uko niko kwa gatorero. Agatorero ntikari kabi. Ubundi abatazabamenya amakuru atambuka mu gihugu naho bazaga bayamenyera bakayabwirwa n'abandi. Yego, agatorero ntikari kabi kwa muco wa kera. Yego, murakoze. Ese none agatorero bakavuze, none hano muri Kenya ni gute mwihujije mubona ko mugomba kugira agatorero? Titwa ukareka mawe, titwa ukareka ni keza, kaza katumara irungu, tugahana amawazo n'intekerezo, amawazo agasubira ku gihe. Agatorero ni keza abakobwa nk'uko mwabajije. Agatorero twagasanze nk'uko abacu bavuye kuvuga, ba sogokuru ba data, natwe twagasanzeho. Agatorero ni icyicaro cy'abagabo, niho abagabo baza bahurira bakaganira, bagahana intekerezo, bakaganira amagambo y'inkirane abagoye, ari mu miryango, ari mu rugo, ufite ikibazo kimugoye kimuremerereye akagitura babo, bakaciga bakacigana bose abagabo bakagitunganya. Noneho nico twakundiraga agatorero, niko kari akamaro k'agatorero. N'ubu ngubu hano twebwe turakagira, iyo umuntu asibye kabiri utakageraho uza wumva nyine watakaje ibintu byinshi. Muba mufite nimero ya telefone se mwese muvugarira amasaha muhurira? Tugira amasaha yacu twapanze tuzaduhurira, tukayubahiriza, tukahurira kandi tugaca imanza. Mwaba mupanga ngo saa 10 tuzaduhurira hano? Tugira amasaha yacu ntarengwa, tugira amasaha ntarengwa tuzatuhahurira, tukaganira, ndetse tukaca imanza, imanza zigoranye tukazitunganya, abagize ibibazo tukabasura, kuko turi kumwe, kuko tubonana. Ako niko kamaro k'agatorero. Ariko ntituza tubavugira amajambo y'amanjwa, ni amajambo meza y'abagabo, amajambo yubaka, amajambo yo gutunganya abagabo. N'abana b'ubwenge naho baza gukura ihano. Ni ukuvuga ngo abagore bo nta mugore, abagore nta mugore uzuza mu bagabo, baza bagira ahabo nabo bahurira, bakagira ibyabo biganiro by'abagore. Ariko agatorero k'abagabo n'ak'abagabo nta mugore wo twivangamo, ntitwona mwemerera, aba yatwinjiriye. None ga nuko bakobwa. Murakoze. Tuzane ikibazo cya kabiri. Tuzane ikibazo cya kabiri. Twateguye ibibazo kugira ngo tubaze aba basaza kuko bafite inararibonye mu muco wacu. Ikibazo cya kabiri tugiye kuvuga hejuru, nabwo iminota mike tugiye tubivugaho, buri muntu atange ide yiwe atubwire hejuru y'umuco. Umuco wa Kinyamurenge niki? Umuntu ufite umuco w'ikinyamurenge bamumenya gute? Umunyamurenge ninde? Ameze gute? Ni gute nshobora guhura n'umunyagihugu nkavuga ngo yatandukanye n'umunyamurenge ntarebye ku isura? Kuko hari n'abatutsi baba muri kino gihugu basa namwe, bambara isapo n'inkoni, ariko si benshi, ariko barahari. Hari ibihugu bimwe ushobora gusanga bahari. Dusobanurira umunyamurenge niki, umuco w'umunyamurenge umuranga n'iki, umuco wacu niki? Ese ni nko muri uwo murongo turimo. Nagushimiye ko urabaza amagambo meza cyane. Aya niyo magambo twahoranye kuva kera, sinzi icyabibukije kubaza bene ayo magambo. Kuba duhaye tubona imyifatire iri aha ngaha muri Nairobi iduteye ubwoba twebwe abantu bakuru, iduteye ubwoba ariko rero twanabashimiye kuba mwaje kutubaza, muza mwifashe nk'abakobwa nasize mu minembwe ubundi nzi mwaje musa nabo mwanaserutse, ndavuga ngo bari abakobwa ese bavuye mu minembwe. Nabashimiye cyane. Umuco w'ikinyamurenge ni uyu nguyu. Umugabo w'umunyamurenge yaza agaturuka hariya, bamurangiza bakaba bamumenya, akaza bamureba ngo se uriya muntu arasa nande, uriya yaje kugera aho abandi bari kera, bamwe bakaba bamumenye ataranivuga, hakasimba umuntu akavuga ngo uriya mugabo ni naka mubanaka, akaza yagera aha ngaha agahagarara akishimikiriza inkoni yiwe akabaramutsa, yamara kubaramutsa nabo bakamuramutsa, akababaza amakuru bakavuga ngo ni meza, nuko agashinga icumu ryiwe akicara, nuko bakabanza agaceceka, bakamubaza ngo se uzutse, akababwira aho azutse n'aho yaraye. No hagahaguruka umugabo umwe akamuhaguruka, yumva avuye kure, umuntu yaguye umwuma ataranamubwira ati ndashonje, meze agahaguruka ati tubanze tugende tugere mu nzu. Bakagenda bashika mu nzu. Rero mu nzu umuco w'ikinyamurenge kera habaga amata y'urugo, yo kurinda urugo, y'urugo, yo guhembura umugenzi, yo guhembura umugenzi. Ayo mata yazaga nimba ari makeya nimba ari menshi uko ari, ariko habaga amata y'urugo, bakayashyira mu nkongoro nziza itundikiye n'umutemeri mwiza, bakayatereka batitaye ngo araza ataza abana bakayanywa. Iyo nkongoro umwana ntiyayishaganyaga, yayozaga bwije. Iyo nkongoro umwana ntiyayishaganyaga, akama yimenya. Yamaraga gushyika akagenda agasuka amazi, akamuhereza ngo akira amazi wicuguta wenyine. Yamara kwicuguta akamuhereza akagotomera ya mata, yarangiza akiruhutsa atashi za nkaka zigasanira zakanywe ya mata. Yamara kuzigasanira atahuje dusubire hariya abandi bagabo bicaye ku gatorero gahajya udusanze, bakagenda. Kandi yabaha yatambuka akavuga ati yemwe, ariko bamaze kumufungurira ndabavugishije ariko ndiko ndatambuka. Yabaha yatambuka bakama bamuherekeza bose, bakamubwira ngo ngaho gatwebwe ntitwakumenye. Abatamumenye akabibwira nyine, akavuga umurara wiwe, akavuga se, akavuga na sekuru, akarangiza. Nuko bakamuherekeza, bakamubaza n'amakuru yavuye, bakamubaza n'ikimujanye, bakamubaza n'urubanza agiye guca, kandi akaruvuga ntibahishaga, ntibahishaga pe. Utwo dutindi two guhisha ntatwo bagira, akaba avuga ibintu byose ku mugaragaro, ndetse bakanamuhanura bati ubwo rugenzi ugiyemo ugenda uzobigenze gutya, uzobigenze gutya. Nuko akagenda bakagaruka bakicara hahandi. Umuco w'abanyamurenge ni uwo nguwo. Yaba ari urara yinjira mu nzu yaseruka bwije adasanze abagabo ku gatorero, yaturuka haruguru y'inzu akikoroza, yikoroza bakumva ngo umva umushyitsi, agasa akikoroza akagira gatatu. Kabanza agahagarara. Agahagarara. Akorora gusa. Atarinjira. Ariko iwacu. So namwe wakomeza mukongeraho nta kibazo. Tizi connect ntizumvikana. Yamaraga kwinjira mu nzu kera umugore yahagurutse koracisha imikubuzo imbere y'inzu mushega ku mushyitsi aza. Nawe ntiyazaga yamushoka yinjira. Yamara kwinjira akabaramutsa. Yamara kubaramutsa bakamutega intebe akicara. Bakamubaza amakuru akayavuga. N'umutima mwiza so. N'umutima mwiza. Bakamubaza aho yaraye akahavuga. Nuko bakamwakira bamara bakagenda bakamushyuhiriza amazi akiyuhagira. Bamuhaye n'umwerera y'amata y'urugo yafunguye yarangije. Yamaraga kwiyuhagira bagakora ngo ce bakarya bakarangiza. Bamaraga kurangiza haba hari abandi bamubonye bakazaga kumutaramira. Abagabo abandi bagabo n'abagore bakuru. N'abagore bakuru bamaze guhumuza bamaze kugira ubwenge. Guhumuza nuko abagore nyine batuje. Bamaze guca ubwenge. Ikigero cyacu. Oya mwebwe. Abagore bashingira. Noneho bakaba bavuga ngo kwa nakara umushyitsi. Ngo tuje kumutaramira kandi avuga amakuru yavuye kandi ukumva bafite iyo nyota. Akaba atanamuzi. Nuko akabibwira akarangiza nabo bakamwibwira bose. Barangizaga bakanjaga bakamubaza amakuru akayavuga yose. Bwacya akagenda. Basubira kuri ka gatorero. Akavuga ngo naraje umuntu uvuye ahanaka. Amakuru yambwiye ahanaka naya naya naya. Ugasanga amakuru yose barayazi. Ayabwega n'abandi bakayahamenyera bose. Nubone wari umuco w'ikinyamurenge. Abagore nabo bazaga baza bakitaza abagabo bakicara nk'hariya. Abafite ibishyimbo byo gukoronga bagakoronga. Abazi kuboha imitemeri ugasanga ko baraboha imitemeri. Abatonora ibishyimbo. Niko bahaye batonora ibishyimbo. Bene uyu mugore nawe wimenye ukazubona ariko arunamuka. Akarangiza abagabo bari agategera ko bahaye bavuga. Akavuga ijambo rimwe rimwe. Bamaraga kugera mu nzu akabaza umugabo. Ese ko nushe batoneka ijambo, ese rya jambo niri? Umugabo gakamubwira. Bene wa mugore ga w'igihara. Umugore ga amagambo ga nawe akanyura. Kawobashije umugabo ijambo. Akamubaza. Ariko ndiyo mubarije mu nteko y'abantu. Kuko gahari yaricaye yahoze yumva bahaye bavuga agafata ijambo rimwe. Yashikaga mu nzu akabaza umugabo. Ati siko nahoze numva bavuga rya jambo ni gute? Umugabo gakanja akamubwira. Nuko nubone wari umuco w'ikinyamurenge. Ngaho nawe utendekeza. Ndumva uyu musaza yabivuze neza. Umuco wa kera wari mwiza. Isije twagiyemwo ni nk'iy'abagenzi. Twovuga iby'umuco wa kera tukavuga uko bagaza baza gusaba umugeni, tukavuga uko bwagaza bumera. Ni byinshi. Ngira ngo turagenda mu isije yo kuvuga ngo uko umugenzi yagaza yakirwa, kuko uyu mugabo amaze kubivuga. Upendekeze kuri bavuze. Ndongeraho bikeya. Umushitsi yagaza amara kuza akaba ahasanga bene nyir'urugo badahari. Umugabo n'umugore yahasanga umwana w'umukobwa. Aba yarigishijwe baramubwiye ngo mwana nihagira umugenzi ugera hano. Naho ubu ngubu urimo kubona abahaye baza gukoshanya utaramenye igihe umukobwa yabarijwe. Kera bazaga gusaba umugeni ugahamagara abagabo bose. Niwo wari umuco. Ko turagenda tunoshaho gake gake ariko siyo sije y'ubukwe twakurikiye. Uko niko byagaza bigenda. Umuco w'abanyamurenge wari mwiza. Wagaza useruka umushitsi aserutse nkuko uyu mugabo yavuze. Mukaba mvuga ngo uriya mugabo yaguye umwuma. Ataranakubwira ngo ataravuga. Umugabo w'imfura akamamujana mu nzu akamuhembura. Yabarara akarara, yabagenda akagenda ariko akagenda hasi. Ariko ninde muntu w'ubu wobona umushitsi ngo aje kumuhereza amata yiwe. So ayo kugurisha. Yoyanga nayo. Habe nabo yoyanga. Yoyatinya basi yoyanga. Nta ubu yamuhaye. Uwo niwo wari umuco wa kera, wari umuco mwiza utobonekera. Murakoze. Murakoze soko. Ese ntitwabaza ikindi kibazo iki ngiki ko ntitwaye Reka tuvuge gatoya. Aravuga isegonda. Nko uvuga sogokuru we. Nuko. Ariko iki gitaramo yemwe. Noneho mutegere. Abacu baha bavuga mbere amagambo yose kuba yararangiza. Kuba yarangiye. Ijambo rya mbere twabishimiye twabonye mutubwiye amagambo yanyu turabakunda. Umuco. Abagabo ba kera bari inyangamugayo ntibabeshaga bakundaga kandi ntibateranyaga bari inyangamugayo. Ubundi imfura ya kera ntiyoririye ku nzira kandi ntiyorira mu isoko, icyo cyari kizira. Imfura ya kera kwari ugukiranura inkirane ziri mu bantu. Inkirane no kuvuga gute? Amakimbirane, imanza, ababushanyije, ibibazo. Icyo nico ako niko kari akamaro umuco wa kera nuko babigenzaga. Umuntu yagira ikosa bakamugendera bakamuhonya. Sokuru ntaramara. Nuko niko byagenda kwa bantu kera aho abashitsi bahavuze umushitsi umugore wese yagiraga amata y'urugo akama agira agatereka amata mu nkongoro akabwira abana ati mwabana mwe aya mata n'abashitsi tiyagira uyakoraho. Ujya mwana w'indambi yaje agasoma bo bimenya. Igisomero nyina nukuza igisomero cyo ku nkongoro. Iyo abikoze abahaze oya abafite amata yahaze bitojwe yarabyigishije. Kandi n'igisomero bo yasomaho imbere mu nkongoro hoboneka amata yaciye. Ese mu nkongoro azaboneka igisomero. Nuko byagendaga kurwa bwa rufura bwa kera gukiranurira abantu ibintu nk'ibyo ngibyo. Asigaye murakoze. Mane baho umugisha yeme mugume mutarame. Ikinyamurenge mwavuze ni cyiza cyane mawe. Umuco wa kera wari mwiza, wari umuco w'ubunyangamugayo, abantu bari bagikundana, ntawabeshaga, wabwiraga uwundi ukamubwiza ukuri kose udasize akandi inyuma. Kandi uwabeshaga abandi bakamenya ngo yabeshe kwari ukumugaya bikomeye, mukamuvugira hajya kugatorera bakamugaya abantu bose bakamenya ngo naka yarabeshe bakamugaya. Ariko ntibyari cyane, nta nababikoraga cyane kubesha. Naho umuco w'ikinyamurenge nk'uko bavuye kubivuga, abantu bose ntibareshaga nk'intoki, hari abakire nyine bafite ubwo bushobozi bwo gutereka amata y'abashitsi, ariko n'abatari babifite umushitsi yaramwinjiranaga. Aho nuvuga abacu basize udafite ubushobozi, udafite amata, umushitsi amwinjiranye yarasohokaga akagenda akaja mu nzu y'uwabo akamubwira ko umushitsi amushikiye, akamuhereza amata akayajana akahembura umushitsi, umushitsi akanywa agahembuka, yabagenda akagenda, yabarara akarara. Kandi kera bari bakigira umuco mwiza, ntawakamaga inka ngo yime umuturanyi we, yakamaga inka bose bakayisangira, mwoba mutavukana mwoba muvukana, ntawanywaga amata ngo yime umuturanyi we, bose bakamanaga inka uko amata angana bakayasangira bose. Uwo ni wari umuco w'ikinyamurenge. Ntawaryaga ngo yime uwabo, bose bagasangira, ataba yejeje akagenda agatakira mugenzi we nawe akamusakira, bose bakarya mu rugo, ugasanga urugo ni urugo. Ntitwahemukaga, twarareberanaga twese. Uwo ni wari umuco wacu. Aho kuko abacu bavuye kuvuga, nanone ufite umushitsi yashika umugore akamuterura amata, yaba atahari abana bari barabitojwe, byari ibintu bagaze bigishwa, wari umuco w'indakuka. Nuko niwo wari umuco wacu w'ikinyamurenge. Kandi umushitsi yarara tukamuherekeza twese, tukamukunda, tukamuvugisha, tukamwitaho. Titwareberaga umuntu ku gitugu nkabubu. Oyaye, uwo ni wari umuco wacu w'ikinyamurenge mabuja. Murakoze cyane. Gatoya. Ako nari nibagiwe. Imfura za kera ntawo kamye inka zibiri umuturanyi baturanye ari gusa. Tibyabagaho cyari kizira. Yabakamaze 3 agakamaza 2 umuturanyi akakamuheza iyindi. Yabakamaze 2 umuturanyi ari gutyo agakama imwe undi nawe agakama iyindi. Yego. Kandi atari kuvuga ngo baravukana. Tibisho umuturanyi gusa. Umuturanyi gusa kujya igitabo kivuga ngo umuturanyi mwiza ngo arutume umuvandimwe. Ese ni igitabo cyawe no mugari w'abanyamurenge? Ni mu gitabo. Mu migani. Bibiliya. Birahari muri Bibiliya. Nzohakwereke. Ni igitekerezo gusa. Oya birahari. Ejo nzobihizana. Uzohazana igipande. Uzozane Bibiliya. Nzoyizana. No. Narangije ma. Murakoze cyane. Muheze muhe. Basokuru ko baraganira neza yemwe. None turashaka kubabaza ese kera ubukristo utaraza mwari mubayeho gute? Ku muco wacu ushaka gusa n'ubukristo mwari mubayeho gute mbere y'ubukristo butaraza? Ngende mukanoshanosha. Ndamuvuga amaguhina. Nono ubukristo butaraza. Ubukristo butaraza habaga ubufura, hakabaho no kwanga umugayo. Ejo abandi bantu batazumva ngo nakoze gutya. Noneho iyo myifatire niyo bagiraga. Noneho nongere ntangire. Noneho ubukristo butaraza habagaho ubufura, umuntu akabinyanga umugayo, ngo ejo abandi bantu batazumva ngo nagize gutya bakangaya nkabigiseko mu bandi bantu. Niyo yari imyifatire, bakifata batyo. Noneho umuntu yashaka kugenda uko abandi badakunze, bakanamugerera abagabo 2 cyangwa 3, bakamwinjirana mu nzu, bakamubwira ngo yewe twabonye washatse kugenda nabi, iri jambo si uko siko biza bigenda, si uko siko biza bigenda, dore uko biza bigenda nuko. Kandi ntabukristo kugwa mu muco gusa. Nta mana muri Yesu muramenye. None uramenye biriya bintu washatse gukora ntibikumvikane mu yindi miryango. Bakamwigisha bakamuhana, nuko nakanda kumva agacika kuri iyo ngeso. Ubwo ubukristo butaraza ni bene iyo myifatire, ni bene uko baza bashaka kugenza. Ngaho nongerera nawe. Ko niko byari bimeze. Umugabo umwe yarabeshe ngo buce aja gusaba uwundi umugeni. Wa mugabo wabeshaje gusaba undi mugabo umugeni. Wa mugabo agiye gusaba umugeni aravuga ngo sinshingira uriya mugabo azabesha. Aramumwima. Ubufura bwa kera buraruta ubukristo bwa none. Tuba dushaka ico ubukristo bwahinduye mu mibereho y'abantu tukakibura. Aho ubukristo bwaziye niho inzigo yabereye, niho amacakubiri yabereye, niho gutandukana kwabereye, niho urwango rwaziye. Ariko kera abagabo ba kera barakundanaga, bakama bakundana, kandi ntabukristo, kandi atari abakristo batazi Imana, baragakundana. Waba uwatuye muri uwa rubanda ntibabimenye, ndetse barya baturanye, barya benshi muri wa muhana bagashaka kwigenderera wa wundi w'ubwoko bakamwigenderera, bakavuga ngo ese abandi bantu bazumva ngo uyu muntu twamuhohoteye, bazovuga kuko twamugiriye urugomo kuko ari twe benshi. Bakamwigenderera. Umugabo mukuru wo muri wa muryango akavuga ngo mwa bantu mwe, dore duturanye n'uriya muntu n'ubwoko bwiwe wenyine, muramenye ntihakagira umuntu uzomuhararira, ejo abandi batazumva ngo twamukubiye ubukekwa bakazatugaya. Uko niko abakera bari batuye, barakundanaga. Bari inyangamugayo, ibintu byinshi uko niko bari bateye. Murakoze. Soko ngaho nkuvuga ntubugire noneho ico wibagiwe. Se turi kuri harya ko turavuga se ubukristo butaraza mwari mubayeho gute Abanyamurenge? Siko nyine nababwiye kuko abacu babamba amagambo yose. Twari tubayeho mu buryo bwa gifura. Abantu barakundana kandi bakubahana, bakigenderera umuturanyi w'umuntu, umuturanyi umwe uri mu bwoko bwinshi, bakamubaha bakamwigenderera, kuvuga ngo ejo abandi bazumva ngo uwo muntu baramuhohoteye, bagatinya iryo jambo kuko bo byumva nabi bakagawa. Nawe ugatinya abandi mu muhana, nawe ukabubaha mu muhana kuko bakubashe, nawe ukabubaha. Ugasanga umuturanyi mwiza aruta mwene wanyu uri kure. Niho nababwiye ntezo haberekeje muri Bibiliya. Hari muri Bibiliya soko. No mugani kinyamure ngawe ubukirisitu butaraza kuko muvuze ubukirisitu bwaje bwunganira ubufura. Abantu bari bakiri imfura. Ni nka birya byose twavuye kuvuga. Abantu bari imfura, bari inyangamugayo, ntawabeshaga, mwaturanaga neza, ntiwaharangaga umuturanyi, mwaturanaga neza nta makimbirane, mugakundana cyane. Hari hakibura urukundo, urukundo rwiza cyane rudafite uburyarya. Ubu nyine aho ubukristo bwaziye kandi ariho abantu botunganye, ariko abantu niho bagwije uburyarya, bagwiza n'urwango, bagwiza no kubesha. Ariko ibyari bikwiye nuko twari dukwiye gukabyaho urukundo no kuvukana. Ariko ibyo ngibyo byagiye bitezuka mu bantu, ariko abantu bari bakiri imfura cyane nuko mabuje. Murakoze cyane. Ese kera twumvishemo bunye kuvuga hejuru y'ubufura, ese hari umugabo w'umunyamurenge wabaga ikigwari? Babaga heza sokuru ntibari ubwamo tangira ubwo reka sokuru ahereye, sokuru heraho mu muco wacu hari ibigwari twagiraga sogokuru. Noneho uravuze ngo se ngo mu muco wacu kangufashe mu muco wacu w'ikinyamurenge ngo se habaga ibigwari, ibya bintu biza bibura, bamwitaga icyabi. Icyabi. Noneho bamara kumubona nk'ubugwari, abavandimwe biwe bakamwigisha, yananirana bakamujyana bakamuhereza umuryango, umuryango ukamwigisha, akumva agacika kuri iyo ngeso, atayicikaho bakamuca. Bakamuca. Uko niko byari bimeze. Uwamaraga gucibwa ntawamusabaga umugeni, abana be bakajinga, ibigwari birahama. Ntabwo bitigeze kubaho, abantu ba gito ntabwo bigeze kubaho. Ariko rero umuntu yagaze amara kuba gito bakamwigisha, yananirwa kumva. Nimba mfitanye urubanza n'uyu mugabo, abantu bakaza bakadukiza, jewe nkamutsinda akanga kumva, yaje gusaba umugeni kwa naka, kagenda nkabwira wa wundi agiye gusaba umugeni ngo ntumumuhe. Ngo ntiwabucuraguye soko? Oya, ndinda. Ni mu bigaragara. Ibyo nibyo bitaga ngo ni ukumufata. Kamubwira ngo ntuhishingire uriya mugabo dufitanye urubanza, uzorinde igihe tuzakirizwa uzobone kumushingira. Wa wundi akemera, kuko bumvikanaga, kuko bose nta wavaga mu wundi, bakumvikana. Wa mugabo akamubwira ngo banza ugende ukizwe na naka tuzobone gushingirana. Mugakizwa, agatsindwa, akariha, yamara wa wundi akamuhereza umugeni. Kandi naje wageranye urubanza nawe ntitugire inzigo, mugahora mukaramukanya, tukaramukanya, tugasangira. Abagabo bagazamara gusinda mu muhana, bakarwana na kubita uyu mugabo namumena uruguma, akaza ngaho no gusharya wankubise. Kandi wamukubise. Ese Ukamwogosha harya wamukubise, mukazana amavuta mukahasiga. Uwo munsi nkama ninjira mu wiwe, uwinjiye agasanga ko turasangira itabi n'inzoga, agasengera inzoga akaza. Nogosha dore harya wa agasengera inzoga akaza bakayisangira. Dore harya wankubise wanishe wa ukahogoshaga, kuko gakera baterekaga imisatsi akakogosha. Nje umaze kumukubita kinjira mu wiwe tugasangira itabi, n'undi yinjira ntumenye ko hari icaba. Nta bugome bwahabaga ku bwa none, ariko ubu ngubu umuntu ari mu kuvuga ngo numvishije waramvuze nabi, kandi ntiyakumvise. Akama yumva ngo naka yamvuze nabi, ikaba inzogo mugatandukana atarakumvise. Ico gituma ubupfura bwa kera buruta ubukristo bwa none. Murakoze. N'ubugwari soko. Murakoze, amagambo yanyu yose karaba meza gusa. Ikigwari nje sinasobanukiwe naco ko naje kukimenya, ibyo bita icabi. Icyo kigwari twagisanze ino nuko nino kabisa kinani. Bo ibigwari birahama nyine, tuvuge ku ijambo ry'amoko nyine rya famiye, bakabwira umuntu ati turabonye ngo uzoshumbushe nakinka, bayimucira akananirana. Iyo nama igatambuka, indi nama ikaba, bakamubwira ati watanze yankagakara, ati ntanatanze, uhereye none turavuze ngo utange inka, agasubira akanga, yamara kwanga yamaze kubaburira uburyo ngenzi rwa gatatu bakamuca muri ya famiye. Ni uzi umenyekana haba n'abana biwe kubasaba ikagira ingorane, bakavuga ngo bakama bashingira neza baturiya muntu afite umugeni ariko tasi yamara kwiyunga mugasa mugashakirana nimba ndi mu nziraga wa muntu akaba uko nyine gusa baramuciye bwaca ari umuntu ugira umutima akazaza akibabaza ati yankamwampa yakamwanciriye rero none ngiyi ndayitanze, bakamubabarira bakamuyoboka n'abakobwa biwe bakashaka bose ku murongo. Naka yasabye imbabazi none mumubabarire, bakamubabarira bikarangira, akamabohoka basigara bavuga ati inka kubera ko yaciwe ati ngiye akamatinya, bakamubabarira agasura kuri kaga neza imwe n'abandi. Murakoze. Sokuru nawe napendekezeho mugani wanyu ni mwakava ngo gupendekeza keba kangana gutya. Si ubugwari mwavuze, ubugwari gabwo bwamaho si none gusa, bwamyeho kuva na kera. Ariko ikigwari kera kose iyo cabagaho mu muryango baramwicariraga abagabo bakamwigisha bakamutesha, yaba yumva kumva kandi yananirana abagabo bakamuhana by'intangarugero. Abagabo nibo bari leta ya kera. Umva ko kantu kamari abagabo nibo bari leta, nibo bari guverinema, nibo bahanaga abagabo b'imfura, abagabo ba kera b'imfura, bakamuhana by'intangarugero kandi akumva uko bamuhanye akumva agakira. Nicyo cyatumaga abantu bose batinyaga itegeko ry'abakuru, ibyo bigwari nyine bakama babihinahinira hafi tibikomeze kuranda ngo bigume bibe birebire, batinyaga itegeko ry'abakuru. Nuko murakoze. Nasura keho gato yibagiwe uwo bagaza baca yagaza bari umugabo ushingiye ufite urugo, ari uko umushumba ntiyacibwaga iyo yananiranaga akiri umusore. Oya, ko turavuga umuntu utarashaka ntiyacibwaga, hacibwaga umugabo ufite urugo ufite umuryango. Yaba ari umuhungu wananiranye ngahamagara bene wacu iyo bari hirya no hino bakaza bakamurambika bagakubita, bakamukubita bakamunoza, bakamukubitira mu rubunga bakarukinga, abagore bakaza bavuza induru, akarira akavuza induru akaka imbabazi, yangese akayicikaho. Ntibamucaga iwaga si umugabo. Ese ubwo nyine undi mwofata inkoni ngo muzinanga abasore bananiranye. Imiryango imwe bazana ku gatorero. Ababohesha. Ababohesha tugomba kumukubita tukamu. Abatagikubita n'abagore babo ngo barakubita abandi bagabo. Mwe barakubita. Kamari kabaza ko bakinjirira. Kubera iki mwahahazaga abagore kera timukabimisha mu mukana bakubita no kubera iki? Ntibabahahazaga. Uri kurumva? Niwe wari umuco. Ukubakunda so. Ureke nkubwire. Nubwo babakubitaga ntitubirahiye. Barabakubitaga. Uri kurumva? Ariko umugore nanone ugasanga ni umugore mu rugo nubwo umukubise ntanziga ihaba. Ntanzigo yahabaga. Ukamuzinanga. Ukamukubitanye. Turaguhisha se ngo ntibabakubitaga. Abagore uburyo babatwaraga. Iyo yakosha. Umugore iyo yakoshaga waramwigishaga wabona arakunaniye ukamushorera. Aho ntankoni ukamushorera ukamujyana ukamwinjiza mwase na nyina. Agahamagara ba se wabo na ba nyina wabo bose ababyeyi bakicara. Ukamabanje ukavuga ngo uyu mugore wanjye dore ibyo aza akora afite iyi ngeso. Ba se na nyina barimo na ba se wabo afite iyi ngeso, afite iyi ngeso, afite iyi ngeso. None uyu muntu namuzanye numunigishirize njyewe nkeneye kubaka. Nuko yamaraga kubivuga wa mukobwa bakamubaza nawe akavuga yamara bakabijyanwo bamara bakamubwira ngo turagushimiye bagakubita inyana y'inka ngo ngiyi inyana y'inka tuguhaye subira nayo n'umugore wawe. Ko murumva? Ngiyi inyana y'inka tuguhaye ariko subira nayo n'umugore wawe ugende uzomwubakire. Yamara gushyika bakubaka. Noneho wa mugore yaguma kuba icyabi nyine umugabo akamwihanganira. Twakundaga inka iyo adasigara areba ya nka se uko yamuhaye bugatuma yubakira umugore kandi akanamuhishira akamukubita. Bana we bene wikirara heza soko navuge kamari. Tugana ku musozo soko. Hari ikibazo tugane ku musozo tuzogaruke. Zani yindi. Yego sawa reka tuzane iyindi nta kibazo. Ko muragira neza cyane twabishimye kandi tuzogaruka. Abantu mutubwire niba mwabakunze mubyandike muri comment tuzobagarure. Iyindi si. Ariko kandi tuzi iyo mukurikizaho. Oya nta kibazo tuzogaruka. Twabonye hose tuzatubabonera. None se ubu ngubu soko. Kuri byose mutubwiye byabagaho kera no mu gihe cyanyu. Nose ubu ngubu muri iki gihe cyacu nibiki bibabangamiye? Mutubwire nk'ibintu bibangamiye mu muco wacu kandi mutubwire ikintu mwokora kugira ngo basi mutugorore. Yego. Noneho nuko data ikintu kitubangamiye ni byinshi. Ni byinshi. Ariko kandi ndi mu kuvuga ngo nuko twaje muri iki gihugu. Kera umwana w'umukobwa cyangwa umugore wese ntiyaserukaga ngo naza guhura n'umugabo umuruta ngo amubanze kumurumuza. Ariko ubu namwe ntimukituramutsa soko dusigaye dora n'umusaza akamawushuka. Ntabwo uramutsa bakwihorera. Icyatumye twabikoze twabihoreye tegera yewe nkubwiye twabihoreye ari uko tumaze kubaheba. Ariko mwarabaramutsaga cyane cyane. Umwana w'umukobwa cyangwa umugore wese iyo yahuraga n'umugabo nyine akabona aramuruse yarazaga aza kumugera iruhande akamaca bugufi akiyoroshya agatambuka intambwe nziza yitonze ukaza ukamuramutsa. Ariko ibyo ngibyo hano kera twarabigaye. Uwundi muco mubi twagaye hano ni imyambarire. Ni imyambarire turi mu kubonana abana b'abakobwa ndetse n'abagore bakuru ugasanga bafite imyambarire ya gito iteye isoni mu buryo iri ya ruguru iwacu ruguru. Uwo muntu atose aserutse bomuhunga. Bavuga ngo uriya mukobwa wa naka yasaze cyangwa uriya mugore wa naka yasaze, bagahunga pi. Ko kureba imyifatire ye, umugore ari mu guseruka, yambaye agapataro, yambaye akajipo, yambaye akajipo kamugera mu mavi. Umugore ntiyobonekeje imirundi kirazira, haba n'ubu ngubu ruguru iri iwacu izo ntibiriho. Ugasanga imisatsi yaraboshywe, ari kumara kuboha umusatsi ukavuga ngo se uriya ni umunyamurenge, uriya ni bwoko ki? Twebwe yaba byari bishobotse babohoraga bose bakambara ibitambara. Ibyo bintu turabigaye rwose rwose. Mwarigeze muri ijambo ibintu bitubangamiye hano titwobivuga muri aya masaha ngo tubirangize. Ni byinshi kandi turababaye kandi turatangaye kandi turumiwe. Hari ijambo bagazavuga ngo umukobwa azarangwa n'isoni, ariko ndi mukurebaho izo soni z'abakobwa uko bagazavuga ngo bagira isoni, ndi mukuyoberwa icahindutse. Iryo jambo aho ryavuye sinza mpamenya. Ahubwo abahungu nibo bazifite. Isoni mu bakobwa zarashize pe, kabaye akaraha kaja he. Barenze aho gukoza isoni, abantu barumirwa. Muri mu kubona abagabo bagenda ariko bacecetse, ariko barumiwe. Ubwire nde, ureke nkubwire. Urimo ukamubona umukobwa aturutse hariya, ukama witegura kumuramutsa, yaje kukwegera akamashira telefone hano kandi tawumuhamagaye. Umuntu ukeneye kumuramutsa ntuzi umuyoberwa, aza kureba mu maso kugira ngo umuramutse, ariko iwe akama akwitaza akareba hirya, wamubona uti iyo ngira Imana ngo atambuke atampitanye, nantambuka atampitanye zoba ngize Imana. Ipantaro, umugore kwambara ipantaro ni kizira. Ese nguku kwanje mubonye ninjiye mu rusengero nkenkeye, ntimubone itumusazi cyangwa wambaye ijipo. Iki icagaza kiranga umusazi ya ruguru namwe murakizi, ni uguhirimbiza umusatsi kutisokoza no kwambara ibishanyutse no kwambara ubusa. Ariko none muri kuja mu isoko mukagura amapantaro acitse, abagore abakobwa bakayambara batarashaka, abagore bagahirimbiza umusatsi ntibisokoze ngo nibyo bigezweho, ngo ni ikizungu. Aba bagabo mubona barumiwe, barumiwe ntibakibona ico bavuga, barumiwe. Mubona kuri ababyinjirana mu makanisa ya pasiteri bagaceceka, namuvuga araja muri ndi rusengero kandi bamwakire. Uri kurumva? Bamwakire. Iyo sije y'abantu y'umugutu umuco w'abantu bari hano muri Kenya n'abandi bose no muri za Amerika soko barapfuye, si hano ni hose. None ga rero ico baciza ni musubire mu ndangagaciro y'umukobwa w'umunyamurenge. Umukobwa w'umunyamurenge yagaza aca ku bagabo akiyorobeka, haba hari umuyaga akiyegereza ihuzu akabatambukaho na utaratibu yose. Ariko ubundi tayorohareba ngo hari umuyaga. Nawe ngubu umugore cyangwa umukobwa arimo kukureba mu maso ugahumbya ukerekerayo. Nuko none nk'abantu bari mu kwambara ya mapantaro bafashe kuriya, uwo bakiri umukobwa w'umunyamurenge araberewe soko, uwo bari umukobwa w'umunyamurenge mukuri kuhari, ntabwo ari umunyamurenge. Bazavuga ngo umushinga wo gusiga irangi ku kanwa wazanye Yezebeli. Uyu mushinga bino bitukura, ibi byo gusiga ku munwa byazanye Yezebeli. Yezebeli ujya maraya. Ese mureke mbabaze, hari umuntu uzumara gupfa bakamuhambana umusatsi uboshye, bawukata. Kuki bawukata? Kuki bawukata? Kubera ari icyaha. None kuki mubikora muzi ngo ni icyaha? Mwabagabo mwe, nta muntu uzuhambana umusatsi uboshye. Ntimwari mubizi? Je nabyumviye kuri radio Minembwe, Kiza Ruzibira yabivuga ngo mubikora ariko ni icyaha. Ntuye i Bukavu, ndi Umupfurero, ariko kuboha umusatsi ni icyaha. Ati tawuzi upfa ngo bayimuhambe. Ikibereka ko ari icyaha, umuntu amara gupfa bakawukata n'umukasi. Nasanzara bakazikata. None rero mureke mbabwire umukobwa w'abahiga uba muri Amerika w'amataratara ngo ni Nyirarukundo. Agira umushinga harya harya mu Minembwe harya kwa Dogo, agira umushinga w'abagore b'abapfakazi. Azaza yafungiye igitambara hejuru nkuku kuyu, uri kurumva, kandi agakenyera muri Amerika yahawe igihembo cyo kwambara neza. Jewe ndamuzi yitwa Nyirarukundo. Nyirarukundo wande? W'amataratara w'abahiga. Uri kurumva? Baravuga ngo imyambarire y'uriya mukobwa, y'uriya mugore ndaho turayibona. Jewe nkigera hano mu myaka 2 ishize, twagaza tuja kota izuba Jacaranda nkuko tuba tuza hano. Haza umugore w'umunyakenya afite Bibiliya, aravuga ngo mwabakongo hari ico mbabwira. Mukigera hano twagaza tubavuga twese aho turi, ngo muza mubona abantu ukuntu bambara neza, muza mubona abakongo ukuntu bifata bambara neza, ariko noneho mugeze mugiye kudutambuka munsi yacu kwambara ubusa. Aba bagore bari muri Kenya n'ahandi twarumiwe. Kandi ntibakaza babwira ngo kurya baja mu rusengero bambaye kwa kundi Imana izibumva. Baranaberewe. Tibaba naberewe. Nta muntu uzuberwa yambaye ubusa. Tawe. Isi jane ndende ndende ariko ko muravuga neza niko ijambo nakongira ngo ibintu mwagaye ibintu wagaye hasoko nta kibazo nta kibazo soko. Oh, aya magambo muvuze ibintu mwagaye wewe umaze amezi 8. Twaratangiza amezi 8 nagize 6 mu Rwanda, hano ngize 7. Naratangaye n'ibintu nasanze hano. Zamure microphone yitse gutya. Ndavuga hejuru y'imyambarire naratangaye aho umuntu w'umugore yambara ipataro, umugore kwambara ijipo rigera mu mavi. Kera wacu yabikoze, kera nta mugore wagaragazaga imirundi, ariko ubu barimo gusiga intege, umugore akabonetse intege. Byobaye gute? Hariho umugore umwe wambuye mu Rwanda w'umunyarwanda arambwira ngo muze mureba ngo mutambuke, ngo nimutazoza mutambuka ngo imodoka zizobagonga, ngo muze mureba mutambuke aho ni Kanombe, ati nimutaba amaso imodoka zizobagonga. Noneho mugende muze mwigishanya abagore tuve nko ku munsi w'icumweru bako barakumva so kubabwira kuko barumva bose aho bicaye nuko mugende aho muzohurira muze mwigishanya ijambo ryo kuba umusatsi muri kure no gusiga inzara no gusiga iminwa no kwambara nabi, mwambara tujipo tugufiya n'amapataro no konesa intege. Twarababaye ubundi twumva bavuga ngo muri mu gushakwa n'abanyamoko. Ibyo bintu byaradutangaje. Cyarazira so gufata neza aho hantu bahumva ati hasubiremo abantu turimo gutangara mwataye umuco kugezaho aho mushakwa nyine nabo mutahuraga n'Imana yagiraga abantu bataza gashaka mu bwoko bwa batashakaga mushaka abanyamahanga. None ibyo bintu mugende muzisubiremo, twarabigaye muzabireke. Umugore azaberwa n'igitambara, iyo yambaye igitambara azaba mwiza, iyo yambaye ihuza agakenyera. Burya mwaje musukunda ko mujya ngo mushe igitambara mwama mubabeza cyane. N'ubu muri beza mwicaye. Arakoze soko reka duhe soko urugo yemwe ngawe. Imyifatire mwavuze mawe, abagore bakera bageze bifata neza, bambaraga neza. Icyo mwagayaha ibyo twagayaha ni byinshi. Imyambarire yonyine uko bacu babivuze mwabaye nabi kandi twarabagaye. Twabaye nabi, mwabaye nabi cyane cyane. Umugore ufite abakwe n'abakazana. Ngo agiye atambaye igitambara mu bantu n'umutwe ni igitangaza, aba yasaze. Ariko twe nta kibazo turagira aba yasaze, ariko turi mu kubabona hano tugatangara tukumirwa, ariko tukabagaya biteye ubwoba. Aho none abakobwa mwebwe mwaje kubaza umuco wacu w'ikinyamurenge, mugende mubwira abanyu baza bambara neza, muri mu kugira amavarisi yuzuye amahuzo. Nta kindi gihe abagore bagize amahuzo ameze atya, murayafite. Mwebwe muri ahangaha hegereye isiri, muri mu kugenda mu magazini mukishebera amahuzo mukeneye, ariko mukananirwa kuyambara, ahubwo agatonda uruhumba agacika mu isanduku ntimuyambare. Mugende muza mwambara neza, umugore azaberwa n'igitambara, umugore akaberwa no gukenyera akifubika urupande rwe, yashaka ikizungu kirekire agakenyerera hano mu kinyamabere, akarimba agatera ukuboko akaberwa pe, kandi niho bagaze baberwa. None ga mugende mwisubireho, mugende muri ibyo, mureke kuza musiga inzara. Dore mwarimbye ariko mwasize inzara. Kera ganje nabagaye ntimukaza musiga inzara. Gusiga inzara nuko ababembekazi. Aho dore uriya wanyu ese ha yagakuyeho ndetse mugira inani ka kantu yari yashize ku matwi. Kera nari namugaye, ni ukuri kose nari namugaye, ariya n'ay'ababembekazi, n'ay'ababembekazi gusa say'abanyamurengekazi. Muza mwambara ibitambara, muruzi ko muberewe ari uko mukomeza n'abagore bakuru, mugende mubigishe basubire ku murongo wabo wa kera. Nuko murakoze. Tugana ku musozo, tugiye kubaheza, tugana ku musozo tubone uko mumeze. Mufate gutya so kuvuga nyuma y'abandi, so kureba hari uko mumeze mudafite amaherena ku matwi, muraberewe kandi mumeze neza cyane. Ubwiza mufite sibwo mwobwira mwambaye amaherene ku matwi. Mwambaye amaherene ku matwi bamubupfobye kandi ntimunabe beza, ntimunaberwe. Yego murakoze. Tugana ku musozo w'imeno kuri iki gitaramo ni cyiza, kandi umunyamurenge wese niyo twishimye cyane kubera n'ibintu tutari tumenyereye. Umunyamurenge wese wumva kino kiganiro uhite uhinduka ko turiga indangagaciro ndetse n'umuco wacu tuwukomeze kandi tuzirikane. Tugana ku musozo, buri musaza aravuga ijambo rimwe agenera ubwoko bwacu bw'abanyamurenge iri kuri ku mutima. Turahera kuri uriya musaza wo hirya, aragena ijambo rimwe umunyamurenge wese rimurebe. Murakoze. Murakoze. Dusoreje ku ijambo twari ko tuvuga hejuru y'imyambarire, ariko umugore w'umunyamurenge wa Kenya yakambara igitambara azagaragaza umuco. Iyo niyo ndangagaciro y'umugore w'umunyamurenge. Ibi by'amaherene mwazanye yo gusiga inzara n'iminwa mukayihindura ukundi ntimwisokoze, ingohe mukazongera, biriya bintu ni bibi, ni bibi. Gusirimuka ntabwo ari uguta umuco. Nyirarukundo ntari muri Amerika, none se Amerika ikubye Nairobi inshuro zingahe? Ariko ntiyataye umuco. Mwebwe nimureke guta umuco, dore tugiye kubona igihugu iwacu. Umuntu wataye umuco azotakara kandi azosuzugurwa. Nimugumana wa muco wacu wa kera wa basogokuru wo kubaha umukobwa azagenda yubaha umugore, yubahe abantu, bambare bikwiza, umuntu yambara uko yabigenewe. Umugore yambare nk'abagore, umugabo yambare nk'abagabo. Hano hari abasore kuko abasore baza bambara neza ariko abakobwa bakambara nabi. Niki ngo babarebe ngo nibwo bwiza amaherena nagana ngo niko gusirimuka niko. Umwe naramubwiye ngo uzundeka ngo turi muri Nairobi. Ese kuko iyo utuma wisokoza wa mugore we ngo muzi ukuntu urusokozo rw'imigano ruza ruryana mu musatsi, ruryana kubera ko kutaza wisokoza. Iyo uhora wisokoza umusatsi uroroha, urusokozo runyuramwo bikoroha. Nushaka ukareka igitambara, ariko ugafata umusatsi wawe neza ukazawusokoza bakawureshesha, urya waboshe ntiyo kurusha kuberwa, ntiyo kurusha. Mugende mwisubireho, ibyo abantu babagaye ni byinshi, musurane indangagaciro y'umukobwa w'umunyamurenge n'umugore w'umunyamurenge. Murakoze. Dusoza turabashimiye. Noneho iri jambo mwazanye ni ijambo ryiza cyane, kandi tugendana umubabaro hejuru y'iri jambo. Ese ko mufite ubwenge timutekereza ngo se ejo nidutaha bizatugendera bite? Yemwe ni ibitangaza byabaye. Njyewe nigeze kubwira umwana wanjye w'umukobwa, ndamubwira ngo nuzaza usiga inzara tukaza unkorera ibyo kurya sinzabirya. Iryo jambo nararimubwiye. Nuzoza wasize inzara uza ugendaga iyo ngiyo, ariko nimba uzi ngo uje kungaburira ndise izo nzara uramenye ndazihakanye. Ibyo bintu ndabimubwira. None ga rero Imana nidufasha tuzotaha, kandi iwacu ni hazima. Ubu nari mu Minembwe. Umunsi umwe abagore bansanze nicaye imbere y'inzu, bari abagore batatu, barambwira ngo tubwire ngo izo turimo kumva ngo z'abagore bagiye muri Kenya imyifatire yabo, iyi myifatire hano barabimbaza. Ndabwira uko mwifashe nyine, ndabwira uko mumeze. None ga mutinye tuzotaha. Ese nidutaha muzoseruka hehe? N'iryo jambo kuba mwaje kutubaza amateka yacu n'imyifatire yacu, twabashimiye. Mugende mubyigisha abanyu, mubibigishe kabisa, bazumva bo mungana n'ababaruta, mubigishe ibyo bintu bagende babireke. Ijambo rimugiye kugenera ndavuga bigufi. Noneho mwebwe abagore n'abakobwa ubwenge bwanyu ntiburesha n'ubw'abagabo. Jewe naribajije mbona abasore bazabambara neza, turuze bariya guhera ku kirato ari amayisa ku kirato, akaba yokandagira n'ipataro yiwe akarenga ku ijosi. Ariko mwebwe kugira tumaze kuvuga ibi mwagiyemo, ndabona ndase kuri ni gute n'ubwenge buke cyangwa niki, ndibaza ni ubupfu. Mbona banyu babarushije ubwenge. None mugende mureke ubundi bize mwambara ibitambara neza kujya kwa banyogokuru n'abanyoko n'abakuru banyu, ubundi mureke gukwikira inzara. Sinzi ukuntu umuntu yoshimirwa kugira urwara rugera rurerure, ariko twokwambura hano amasogisi mworeba ukuntu inzara zacu ziciye zitibije kandi zidasize amarangi. None mugende mureke gusiga inzara z'imyeru ni nziza ziciye. Murakoze. Nawe sokuru nawe we mwagize neza abakobwa, mwajyaga kutubaza umuco wacu wa kera, kandi twawubabwiye, twababwiye n'ibyo tubanengaho, n'ibyo ngibyo. Mugende mwisubireho, mwifate neza, mube imfurakazi nk'ababyeyi bo hambere, mwitwararike neza, muzamwambara neza, mwambare imyambaro ibakwiye, kandi muba abakirisitu. Noneho kurya kwambara nabi bizabijumvikana nabi mu matwi, kandi tukabatekereza nabi. Ni ukuri tukabona mwarataye ubukirisitu. Uwo mubyeyi mwabavuze, uwo mukobwa wacu w'abahiga aho hari turamusuhuje kandi turamukunda. Uwo mukobwa wacu azayitwara neza pe. Ngo yafashe ngo ikado yo kwitwara neza, ikado rwose. None mwese mugende mumufatireho icyitegererezo, ababere icyitegererezo. Mwese mwitware neza, mwitwararike, mwambare neza, kandi congeye mugerekeho n'ubukirisitu. Noneho twamenye twabaye abakirisitu, twamenye ubukirisitu, mwambare neza, mwitware neza nk'ababyeyi bo hambere. Ahasigaye mugira Imana. Asante, turasoje. Imana ibahe umugisha, ibiganiro byacu nakagaruka. Bye. Tuzonagaruka.